dalla sua voce macibile e chiame, quando mi lascia fusa, cosa c'è in un sogno? Mi toglierà, avevo svisciato il ghiaccio, nuovo il chiorezzo, c'è la covid su di terna, c'è la tua mia ali, a me la hanno più a una, cudesco il sangue. Nitwa Olivier Nizeyimana Mugabo, musanzwe mubona umupira w'amaguru kandi imbere yanyu yiyamamariza kuyobora Ferwafa na bagenzi banjye dufatanyije ndi bubereke umwe kuri umwe mbere y'uko nsoza ubutumwa nabageneye. Banyamuryango dufatanyije guteza imbere umupira wacu, nk'uko mubizi maze igihe kitari gito umwanya w'ubuyobozi bw'imwe mu makipe yabanjirije andi kubaho mu gihugu cyacu. Ibi bikaba byaramfashije kumenya ibibazo hafi ya byose biba mu mupira w'amaguru bivanye mu mateka maremare iyo kipe ubwayo ndetse n'uburambe bw'imyaka icumi maze kuyobora ubuyobozi bwayo. Ndetse nongeyeho banyakubahwa banyamuryango n'inama nyinshi nagiye ntanga na bamwe muri mwe ndetse n'abandi bashobora kuba batari hano muri iki cyumba, ndabibashimira cyane mwese. Banyamuryango bavandimwe, igihe ndabona kigeze ngo ku nyungu zacu duhindure ibintu, kuko uyu mutwaro twikoreye w'ibibazo bitabarika duhangana na byo ntitwuvuna kurenza abandi, ndetse hakongeraho nuko imbaraga n'ubushobozi byacu duhora buri munsi dutanga bitabyara nibura umusaruro ushimishije aho twese dukorera ari bakunzi b'umupira w'amaguru ndetse n'igihugu rusange, cyane cyane ko byagaragaye ko umupira w'amaguru ari kimwe mu bintu bishobora guteza imbere igihugu. Hamwe n'itsinda rya bagenzi banjye nyoboye, turiyumvamo imbaraga zatuganisha kuri iyo ntego tubinyujije mu bitekerezo byinshi bigaragara muri manifesto yacu abenshi muri mwe mwashoboye kubona, ariko nubwo igihari gito nabagiriramo iby'ingenzi bikurikira. Mu bijyanye no gushakisha abaterankunga n'abafatanyabikorwa, ndabizeza na bagenzi banjye ko tuzakora ubuvugizi bushoboka ku rugamba rw'abikorera njye n'abandi benshi muri mwe dusanzwe n'ubundi tubarizwamo. Ibyo cyakora birasaba ko tuzabanza kuvugurura imikorere y'ishyirahamwe ryacu, cyane cyane mu micungire y'umutungo igomba kurangwa n'umucyo n'ukuri muri byose, kuko dukeneye ko abafatanyabikorwa batugirira icyizere. Tuzahugurira abanyamuryango ndetse tunabahamagarire kwimakaza ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu marushanwa ategurwa na Ferwafa hakoresheje sisiteme nshya ya CMS nk'imwe mu ntwaro zaturindira igiswa ry'umutungo mu makipe yacu bituruka rimwe na rimwe ku buryo bw'imicungire butakijyanye n'igihe. Tuzazamura urwego rw'imikorere n'izindi urwego rw'imikoranire n'izindi za federasiyo zifite ibyo ziturusha, hagamijwe kubona amahugurwa y'abatoza, abasifuzi ndetse n'izindi nzego z'abakozi twifashisha mu makipe yacu ku buryo butandukanye. Tuzashyira imbaraga mu guteza imbere umupira w'abana bato ku bufatanye na Minisport ndetse na Minidic kugira ngo amakipe yacu yose azabashe kubona aho azahera yubaka amakipe y'igihugu. Tuzagerageza gukurura amarushanwa mpuzamahanga menshi aho bishoboka akinyerwe iwacu dufatanyije n'ikigo RDB kugira ngo cyane cyane abakinnyi bacu bashobore kwigaragaza no kuzamura urwego byazatuma bashobora nabo gusohoka bagahangana n'abava ahandi ku isoko mpuzamahanga rya za transfer. Tuzateza imbere umupira w'abana b'abakobwa duhereye ku kwita kuzamura urwego n'imikorere y'amarerero ndetse tugerageza no kuyongera amabi menshi.
tuzate kura mashuwa na yawa kongo mashuri nungi za kati mjie kibi huko tuza jizahibu kore shuki ilanze mkenerwa kwa kenshi ana wakoga vivyarusha vivyarufuna kwenza kasaza wako tuza ashira huka hundi hami yuku meno kwejira wa chinyo wa nyarwanda ya kinaze yarwanda tuwa kundisha tese tuwa na washishi kareza kuruhanga nila mmikino hunga bahanga itamu Banyak orang mukjizat ini kosong. Ini dimana mungkin jenis itu tegaknya kuat korera, kurang mungkin itu jenis. Karena jika memastari, menyemerele, beri ke awal di fungsi tu zat tanya nama, usaha zat itu siengano, memang kita mungkin jenis itu kasih tu. Jadi orang bukan ini, tapi itu tapi orang bisa umanya presiden. Nitwa Olivier Bizimana ngabo kumwanya wa Visi Perezida ndajya mbasaba kwakuka kubasuhuza mwese ndi kumwe na Marcel Matiko Habyarimana ku buyobozi bwa Komisiyo ishinzwe tekinike n'iterambere Edouard Marie Conci Uyuzi kwa komisyon ishinzwe kwe finance Chantal Habyarikare, Madame Chantal Habyarikare Komisyon ishinzwe kwe iteranere ry'umupira w'abana n'abategarugori Madame Diane Mutoneshe Komisyon ishinzwe kwe amategeko Maître Delphine Wanyirigira Komisyon ishinzwe ibijyanye n'umutekano Inspector of Police Claudine Mutoni Komisyon ishinzwe marketing na sponsorship Arthur Fiameshi Komisyon irebana n'iby'ubuvuzi Lieutenant Colonel Dr. Herbert Gatsinzi Komisyon ishinzwe amarushanwa Richard Gasana Banyakubaha mugize inteko itora ndasoza bashimira ndetse nanone bashishikariza kutwizera ukaduha amajwi yanyu murakoze